byari biteganyijwe ko mu iburana ryo kuri uyu wa kabiri hagomba gusuzumwa urutonde rw'abatangabuhamya b'ubushinjacyaha radisilas ntaganzwa mu rukiko yari kumwe n'umwunganizwe mu mategeko metere bugaborora Ubushinjacyaha bushinjacyaha urukiko ko rufite abatangabuhamya mirongo itatu n'umwe bwavuze ko umutangabuhamya wa nyuma wa mirongo itatu na rimwe bwamubajije nyuma yo kumenya ko yakoranaga yakoranagana ntaganzwa radisilas aho yarindaga umutekano wakomeye nyakizu mu gihe uregwa we yayiyoboraga ntaganzwa yabajije impamvu mu batanga buhamya mirongotanda n'umwe cyabwa ari bwavuze ko buzifashisha bwaje guhitamo mirongoitatu n'umwe gusa we yakekaga ko babanje kugurirwa nyamara ubushinyacyabwo bwavuze ko bwasanze ari bo bazagirira akamaro urukiko uyu murongo waje kurogowa n'ukoradesilas ntaganzwa wahoze ari burumesiteri wa komine nyakizu muri perevegitire ya butare yahamijwe n'inkiko gacacu ibyaha byose yakurikiranwa yakurikiranwagaho maze akatirwa gufungwa burundu y'umwihariko ariko amategeko akaba avuga ko ibyemezo by'inkiko gacaca bigomba kubanza guteshwa agaciro mbere y'uko urubanza rw'uregwa ibyaha bya jenoside watanzwe n'inkiko mpuzamahanga rwongera kuburanishwa aha niho havutse impaka ndende zazanywe n'umwunganizi mu mategeko we metero bugaborora aho yasabye urukiko gutesha agaciro burundu ibyaha by’ubusahuzi no gufata bugwate kugira ngo nyuma hatagira uzabirego yunganira nyamara ubushinjacyabwa bwavuze ko habonetse uregera ibiaha youfaauauawaho ubushinjacyaa bwifuzaga ko biteshwa gaciro ariko ntihategekwe ko biteshwa gaciro burundu urukiko rwavuze ko ruzafata umwanzuro ku itariki 2 zukwa gatatu y'umwaka kwiteshwa gaciro no gufata bugwate e icyakora urubanza bumizi ruzakomeza kwiba 3 zukw gatatu lad silas ntaganzwa La ashinjwe ibyaha birimo icya jenoside kurimbura imbaga nk'icyaha kibasiye inyokomuntu gushishikariza abahutu gukora jenoside gusambanya abagore ku ngufu n'icyaha cyo kwica nk'icyaha kibasiye inyokomuntu ibi ni ibyaha bitanu bikomeye kandi bidasaza imbere y'amategeko n'ubutabera mpuzamahanga TV.